Umuhanzi w'icyamamare wo muri Amerika, umusitari uzwi cyane bamwita Drake, yongeye gutega akayabo kuri Argentine. Ese ni amahirwe yo kongera gukuba inshuro nyinshi amafaranga ye, cyangwa haraza kubaho icyitwa dress code nk'uko bisanzwe bimenyereye? Mu gihe rero isi yose ihanze amaso umukino wa nyuma w'igikombe cy'isi cya 2026, akaba ari umukino uri hagati ya Argentine ndetse na Espagne, umuraperi w'icyamamare Drake yafashe icyemezo cyatunguye benshi cyo gutega miliyoni 1.5 z'amadolari kuri Argentine. Naramuka iyi kipe itsinze mu minota 90, ishobora kuza kwinjiza miliyoni 5.5 z'amadolari. Muri iyi nkuru tugiye gusesengura impamvu Drake yongeye kwizera Argentine, amateka yo gutega ku mafaranga menshi ku mikino ikomeye, inkomoko y'icyitwa Drake Curse, uko byagenze ku gikombe cy'isi cya 2022 ubwo yategaga nanone, ndetse n'impamvu abantu benshi bavuga ko buri gihe iyo ateza umukino uba urimo amayobera menshi. Ese Drake araza guseka nyuma y'uyu mukino wa finali? Ese Argentine yaba iri bwongere kuza gukora amateka, cyangwa Espagne iraza guhindura ibintu ikuraho inzozi za Drake? Wowe reba iyi nkuru kugeza ku musozo, umenye ibisobanuro byose n'ibanga riri inyuma y'iyi bet y'uyu mugabo iri kuvugisha benshi ku isi. Ubundi kandi nimba ukunda amakuru ya siporo, inkuru zidasanzwe n'izisesengura ryimbitse, kanda subscribe, kanda like, ubundi mwinjize muri iyi nkuru y'uyu muraperi Drake wateze miliyoni 1.5 z'idolari kugira ngo Argentine itsinde. Mu gihe isi yose ihanze amaso rero umukino wa nyuma w'igikombe cy'isi cya 2026, ukaba ari umukino uzahuza ikipe ya Argentine ndetse na Espagne, haje inkuru yaciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga. Umuraperi w'icyamamare Drake yongeye gutega amafaranga yatangaje cyane, akaba yashyize kuri Argentine, ibintu byahise bituma abantu batangira kwibaza nimba koko amateka ari buze kwisubiramo, cyangwa nimba ari ya mvugo cyane izwi nka Drake Curse yongeye kugaruka. Tekereza nawe, umuntu umwe agafata miliyoni 1.500.000 by'idolari y'Amerika akazishyira ku mukino umwe gusa. Ni amafaranga arenga miliyoni z'amafaranga y'u Rwanda. Ariko Drake zose uko ari miliyari zirenga 2 z'u Rwanda, yagaragaje ko afitiye icyizere gikomeye ikipe y'igihugu ya Argentine, ndetse yemera ko ishobora gutsinda Espagne mu minota 90 isanzwe y'umukino, iyo bita full time. Iyi pari yayishyize ku rubuga rwa Stake, aho naramuka Argentine itsinze nk'uko yabiteze, ashobora guhita yinjiza miliyoni 5.5 z'amadolari y'Amerika. Ni amafaranga ashobora guhindura ubuzima bw'abantu benshi, nyamara kuri Drake ni indi bet isanzwe, kuko asanzwe azwiho gutega amafaranga menshi ku mikino ikomeye. Ariko ikibazo gikomeye gikomeje kwibazwa ni iki: ese Drake koko afite amahirwe, cyangwa niya mvugo yiswe Drake Curse iraza kongera gukora? Mu minsi ishize abantu benshi batangiye kubona ibintu bidasanzwe. Iyo Drake yashyigikiraga ikipe cyangwa umukinnyi runaka, akenshi byarangiraga atsinzwe. Ibi byatumye abakunzi ba siporo bavuga ko afite umuvumo utuma abashyigikiye bose badatsinda, ahubwo bagatsindwa. Iyi mvugo yatangiye gukwirakwira cyane nyuma y'amakipe menshi akomeye cyane n'abakinnyi bazwi Drake yagiye ashyigikira batsindwaga mu buryo butunguranye. Kuva icyo gihe kandi, buri wese ateze cyangwa ashyigikiye ikipe, abakunzi b'indi kipe bahita bishima bavuga ati: "Uyu munsi turatsinda kuko Drake yashyigikiye abo duhanganye." Nyamara hari igihe uwo muvumo utakora. Mbibutse ko mu gikombe cy'isi cya 2022 cyabereye muri Qatar, Drake yari yateze miliyoni 1 y'amadolari, atega ko Argentine ya Lionel Messi, Andre Cuccittini iri bwegukane igikombe. Nubwo benshi bavugaga ko Drake Curse igiye gukora, Argentine yatsinze Ubufaransa kuri penalty maze yegukana igikombe cy'isi. Drake nawe yinjije amafaranga menshi cyane icyo gihe. Ibyo ngibyo byatumye bamwe bavuga ko uwo muvumo utari ukuri, ahubwo ko amahirwe n'impanuka zisanzwe ziba muri siporo. Ariko nanone kandi Drake yigeze guhomba amafaranga menshi. Urugero, mu mwaka wa 2024 yateze 300,000 by'amadolari kuri Canada ubwo yasezeraga Argentine muri Copa America. Byarangiye Argentine itsinze ibitego 2-0, maze ikomeza urugendo rwo kwegukana igikombe, iratsinda. Drake rero yahise atsindwa, atakaza ayo mafaranga yose. Ibintu byongeye gutuma abantu bavuga ko Drake Curse ikiriho. Uyu munsi rero, uyu munsi yongeye kugaruka kuko yongeye kwizera Argentine ifite amateka akomeye kandi iri gushaka gukora amateka mashya yo kwegukana igikombe cy'isi inshuro ebyiri zikurikiranye. Ku rundi ruhande ariko, Espagne nayo ntabwo ari ikipe yoroshye. Ifite abakinnyi bafite impano idasanzwe, uburyo bwiza bwo gukina, ndetse iranifuza kongera kwegukana igikombe cya nyuma y'itsinzi yayo ya 2010. Uyu ni umukino utoroshye kuko ni umukino ushobora kuza kwandika amateka y'umupira w'amaguru. None uburambe bwa Argentine bwaba buri butsinde? Ese imbaraga n'umuvuduko bya Espagne birahagije kugira ngo bicire intege ba nyampinga? Ubwo ndavuga aba bakinnyi ba Argentine bakomeye cyane. Ese Drake yaba azaseka akinjiza maze arenga miliyoni 5 z'idolari, cyangwa yaba azongera guhomba amafaranga menshi nk'uko byamubayeho inshuro nyinshi cyane? Abakunzi ba ruhago ku isi yose bamaze gutangira impaka zikomeye. Hari abavuga ko Drake yakoze amahitamo meza nk'uko Argentine ifite ubunararibonye bwo gukina imikino ya nyuma, mu gihe kandi ariko abandi bavuga ko amahitamo ya Espagne byari kuba ari amahitamo meza kurushaho. Ikindi gitangaje ni uko buri gihe Drake ateza amafaranga menshi, iyo nkuru ihita iba ikintu gikurikiranwa n'isi yose kurusha umukino ubwawo. Abantu rero baba bifuza kureba nimba azatsinda cyangwa nimba azongera guhomba. Ubundi ibi ni ibintu byatuma umukino wa nyuma w'igikombe cy'isi urushaho gukurura amaso y'abatari bake. Ntabwo uzaba ari intambara hagati ya Argentine gusa ndetse na Espagne, ahubwo uzaba unareberwaho nimba Drake azongera gutsinda bet ye cyangwa nimba Drake Curse izongera gukora kandi ikavugisha benshi hano ku isi. Ibisubizo byose mu by'ukuri bizamenyekana ku cyumweru saa 3 ku kibuga, aho iminota 90 ishobora kuza kuba ihindura amateka, guhesha Argentine ikindi gikombe cyangwa guha Espagne icyubahiro cyo kongera kuba umwami w'isi. Kandi ku ruhande rwa Drake, iyo minota niyo izagena nimba miliyoni 1.5 z'idolari yashoye ziri buhombe cyangwa se nimba ari burye miliyoni 5.5, wenda akongera akayabarira. Natwe turicaye dutegereje kureba niba Drake ari burye cyangwa niba ya mvugo yitwa Drake Curse iri bwongere ikabaho. Wowe se witeze yuko Drake ari buhomba aya mafaranga? Ubwo byaba bivuze yuko Argentine yaba yatsinzwe na Espagne. Duhurire muri comment umbwire: ese ushyigikiye Espagne cyangwa ushyigikiye Argentine?